byange cyangwa se ubyemere. Boyfriend wawe cyangwa girlfriend wawe umufite muri ako kanya muri kumwe, but namara kugenda wirushye umutima wawe ngo ujye kuwukomeretsa for nothing. Kubera yuko erega nikisite ntekereza ko n'Imana ubwayo yaturemye yarumiwe pe, kuko sinekereza ko yaturemye izi neza ko tuzagirira riringana gutya. Dia bibaze gufata amagambo meza ukayabwira umwana w'umukobwa cyangwa se wa mukobwa ukemera yuko ugiye gukundana n'umuhungu runaka afuta yuko mwari muri kumwe. Ibiba n'Imana ibizi. Menereka mbabwire, niba ufite sheri cyangwa se ukaba ufite boyfriend wawe wa mukobwa, dia fatira n'amahirwe ufite muri ako kanya mwishime mwenjoying, kubera yuko akanya kari buze ntagara abakiri uwawe. Icyo cyo ni ikintu maze gushakashaka kandi narakibonye. Dia apfa kuba yinjiye mu karori runaka arahura n'umwana mushyashya avuga ati oh this is my vibe right now, after ibyo aza kurebe babe I love you. So kandi nako ibintu bimeze wijya kubabara ngo wiri gukomeretsa umutima wawe, oya nako ibintu bimeze nta nubwo wabihindura. Niba uri umuntu ushaka kuramba muri relationship runaka wijya kubabaza umutima wawe kubera yuko iyi si ni kite, umuntu arajyariya umusangana umukobwa mushya nagaruka hano umusangano what fuck is going on. Gihe kimwe nakubwira nuko iga gufata amahirwe yawe yakoresha muri ako kanya yafite wijya gushaka iby'imbere, kwako iby'imbere ntabwo uzi ngo bisagute. Ese reka mbabwire, hari bamwe na bamwe bajya batubwira ngo love ikintu cyiza pe, it's okay ni ikintu cyiza good, ariko se ndi kwibaza koko ninde wazana imbere ngo aduhe urugero rwiza atubwire ngo love yanjye relationship yanjye ni nziza guhera kurwara kugeza ku musatsi? Oya nawe uzabisangana kubera yuko it's a lie, ni ibinyoma, urukundo rwaracitse. Niko nabivuga ko yakongera ntabwo nigeze ndubu why not bivuze gutya. Nuna yego umuhungu araza akaguterita akakubwira ati turakundana, nawe ukamwemera ngo turakundana, ariko after y'ibyo ngibyo yajya muri birthday ya mugenzi we agahura n'umukobwa mushyashya. Uwo mukobwa ahuri ntabwo uzi neza ko bahuye, n'ubundi aragaruka kubwira ati bimeze bite bebe mugati ni byiza meze neza amakuru ni meza. Oh ese waba uzi aho yari ari uko byari bimeze? Ntabyo uzi, niyo mpamvu tugomba guturisha hati yacu kuko ntabwo tuzi ngo ukuri ni uku, ikinyoma ni iki. Urukundo ni urugufite muri ako kanya, ururi buze kuba mu kanya rubara nk'urukundo rubara ari uko rwagarutse nanone rufite mu kiganza cyawe. Hari bamwe na bamwe njya numva bavuga wamenye ngo ngiye boyfriend wanjye akunda ibi n'ibi, ariko iyo bigeze ku bagore ntago abakunda. Yo komeza wikomeza umutima uko ubishaka pe, ntabwo ndi hano ngo guca intege, gusaba urukundo muri ako kanya rufite. Mu kanya ni rugenda before y'ibyo byose ujye ubanza utekereze yuko n'ubuzima bwawe bukeneye, hanyuma ubone gukora ibindi bikurikira. Ngende hano kugira ngo mukebure nkubwire yuko love to making ashobora kuyifite muri ako kanya rufite. Nimara kugenda say goodbye, this is Derek again, ciao.